inzira y'ibihe. Buri munsi ni paji nshya y'amateka yandikwa mu isi, nayo akaba uruhererekane rw'ibihe byahise ubundi akanisubiramo. Inzira y'ibihe, ikiganiro cy'amateka kuri Radio Rwanda. Nous sommes des survivants. L'homme a souffert. Nyuma y'ikinyejana cya 14 cy'ibyago bikomeye ku kiremwa muntu, kuva ku ntambara z'abarwanyi b'Abamongole barimbuye benshi, kongeraho n'icyorezo cy'ubushita, amateka akurikira hagaragaza ko abantu nk'inyoko muri rusange tutifata amapfubyi ngo duheranwe n'ibyago n'amakuba bidasiba kutwituraho. Tuzi kubirenga, abantu barababaye muri ibyo bihe. Habaho indwara z'ibyorezo, intambara n'ubwicanyi bya hato na hato, ariko umuntu yungutse n'ubutunzi bushya, yunguka intwaro nshya, arangije abasha kureba kure hakurya y'isi yari izwi, abikuramo izindi mbaraga, yongera kubura umutwe. Iyi ni Radio Rwanda, iki kiganiro ni inzira y'ibihe. Tugeze mu gice cya 7 mu ruhererekane rw'ibiganiro ku mateka y'ikiremwa muntu mu isi. Jedi Alphonse Muhire Munana, bahaye ikaze. Mwaka w'igihumbi 352 mu butayu bwa Sahara, ubu ni bunini kurusha ubundi butayu bwari bwo bwose mu isi, bujya kungana n'ubuso bwose Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishinzeho. Biragoye ko ari we wese kubwambuka. Nyamara Ibn Battuta yarahagurutse muri Maroc akiri umusore w'imyaka 21 y'amavuko, agana muri Sahara. Mu buzima bwe yari yariyemeje kutazigera na rimwe anyura mu nzira imwe inshuro zirenze imwe. Yaramaze kuzunguruka ibindi bihugu bigera muri 40, ariko ari ubwa mbere ageze mu bice by'ubu butayu bwa Sahara. Akihagera ati: Nous entrâmes dans un désert sans habitation. Twinjiye mu butayu butagira uhatuye n'umwe, nta nzira n'imwe wahabona, yaba yanyuzwemo n'undi muntu wari we wese, nta kindi gihari kitari umucanga musa. Aucune trace visible, ce ne sont que des sables. Ubutayu nk'ubwo buraruhanije cyane, haba ku bwambuko bwabyo, kuhatura cyangwa kuhaguma igihe kinini byonyine hatitawe ku cyaba cyatumye uhaguma utyo. Nyamara Sahara icyo gihe yakijije igice kinini cy'abari batuye isi muri ibyo bihe. Ubushita muri iyo myaka bwari bukica abantu muri Aziya, mu burasirazuba bwo hagati, kimwe no mu Burayi. Ni icyorezo cyari kimaze guhitana abasaga 1/5 cy'abari batuye isi bose. Mu bice nka Damas muri Syria, Ibn Battuta yanditse ko yahanyuze asanga ubushita bwica abasaga 2400 ku munsi umwe. Dans la mesure où la température atteint 55 degrés, la bactérie ne résiste pas à la chaleur du désert. Nyamara iki cyorezo nticyashoboraga kwinjira mu gice cy'ubutayu bwa Sahara cyangwa ngo kizaburenge kimanuke munsi yabwo. Ntabwo bacterie Yersinia pestis yagikwirakwije yashoboraga gukomeza kubaho mu butayu bwa Sahara. Uretse nayo kandi n'utundi tunyabuzima nkayo twashobora kuhaba n'imbarwa niba tunabaho. Le Sahara est très vaste et c'est un véritable enfer. Sahara ni ubutayu bugari cyane, ni ahantu hadasanzwe, ni ukuzimu mu isi. Uhari ukahaguma ntabwo utinda gucanganyukirwa, ugatangira kubona ibintu bitandukanye kandi nta bihari mu by'ukuri, ugata umutwe. Nta mazi ahaba, ni mu itanura. Haragoye cyane kandi birahagije gusa kutangira kumva uzungera kubera ubushyuhe, ubundi bigahita bigorana cyane ku buryo bukonjesha umubiri bwongera guhita bukora. Wareba nabi ukaba wahita unahapfira. Ibyo byahise biba kuri Ibn Battuta. Nawe yarahasize ubuzima, aza gutabarwa n'abaturage b'Abatuareg bari bamuherekeje. Abatuareg aba nibo ba mbere bazi iby'ubu butayu bwa Sahara, babuhinduye inshuti, babana nabwo mu buzima bwose. Babarizwa mu bice bitandukanye by'amajyaruguru ya Sahara, n'ubutayu babayemo kuva mu myaka 1000 ishize. Icyo gihe kandi bacuruzaga kimwe mu bintu uyu munsi twafata nk'igisanzwe cyane, ariko cyari cy'agaciro ntagereranywa muri iyo myaka y'igihumbi na za 300. Umunyu. Wabuze icyo umunyu wari cyo cyangwa washushanyaga mu bihe bya kera? Si ukurunga ibiryo ibi bisanzwe dukora gutyo gusa. Umunyu wari uw'agaciro bidasanzwe, ukanaziririzwa. Abantu bamenye kera hakiri kare ko umunyu wifashishwa mu kubika ibiribwa igihe kirekire ntibyangirike. Ubundi benshi mu bice bitandukanye by'isi bagakenyerera ku dupfunyika duto twawo ntitubave ku mibiri kubera ko ngo wirukana imyaku. Ku bandi ugakoreshwa mu mihango myinshi irimo amarozi n'imitongero.
umunyu wafatwaga nk'igitangaza ku buryo muri rusange icyarimwe washushanyaga urupfu n'ubuzima. Umunyu ubwo kandi kera wari na kimwe mu by'ingenzi byafatwaga nk'amaturufu y'ubuhangange, kuko ingabo zoherezwaga mu ntera ya kure kandi zikarwanira kure cyane n'ubundi y'ibihugu byazo. Mu ngendo rero zigakenera kenshi kwitwaza ibiribwa. Igihe bitabaga byabitswe ku buryo bishyirwamo umunyu wo kubirinda kwangirika, ibyo byagombaga guhita bita agaciro mu nzira hadaciye n'iminsi. Avant l'invention de la réfrigération, le sel était essentiel pour conserver. Mbere yo guhimba uburyo bwo gukonjesha ibiribwa n'ibinyobwa, umunyu wari ingenzi cyane mu kubika ibiribwa, kubera ko umunyu buriya unyunyuza amazi ugatuma nta na bagiteri zibizamo. Ibiryo bitetse hari uburyo byashyirwamo umunyu wonyine ugatuma bibika umwaka wose bitangiritse. La nourriture salée peut être préservée 1 an sans se gâter. Isi yari ikeneye umunyu ku kigero cyikubye inshuro nyinshi umumaro tuwubona n'ubu. Abatuareg haba nabo umunyu waje kuba kungahaza bitavugwa, kuko bawuvumbuye hafi aho muri Sahara, bimera nkaho bari bihagarariye hejuru y'ikirombe cya zahabu idashira. Il y a des millions d'années, le Sahara était une mer. Ubutayu bwa Sahara buri ahahoze inyanja. Aha rero kubera ubushyuhe amazi yaje guhinduka umwuka aratumuka. Hasigaye umucanga musa, ariko ku bice binini hasigara n'umunyu. Nuko abatuareg amateka yose abazi mu mayira atandukanye, bacukura kandi bapakira imyunyu ku ngamiya zabo. Uyu munyu bakawushora imihanda yose y'ibice byo mu ntera bashoboraga kugeramo muri ubwo bwikorezi. Bawupakiraga bayoraho mu butayu, dore ko bitari no kuwucukura. Bakawuvana mu bice bya Tagaza, ubundi bakawerekeza mu birometero magana mu bice byo munsi ya Sahara. Abatuareg banawushoraga ku masoko yo mu bwami bwa Mali, muri Djenné, Gao na Tombouctou. Inzira nk'iyo mu butayu nta kabuza yarimo ibindi byago, ariko ibya mbere bikomeye byari inkubi ya serwakira isanzwe birindura umucanga mu butayu, maze ibicu biremereye by'umucanga amatoni n'amatoni bikanyaruka biva hamwe byerekeza ahandi mu bukana n'umuvuduko w'ibirometero bisaga 110 mu isaha, bigakomezanya icyo bihuye nacyo cyose. Ni imiyaga ishobora kugurukana ibice by'imodoka ihaparitse. Iyo miyaga yahura n'umuntu nawe adafite aho ayihungira yakwikinga ikamuhuha nk'agapapuro, bikaba byamuviramo n'urupfu. Ibn Battuta nawe nyuma yaho bamwe mu bamuherekeje mu butayu bwa Sahara bari baburiwe irengero, imiyaga nk'iyi yarabahushye ikabatsinda mu byerekezo bitamenyekanye. Nyuma y'urugendo rw'amezi 2 yageze neza aho yashakaga kugera, ni muri Mali. Bamwakiriye neza, anabasabira imigisha myinshi ku Mana. Aba batuareg banyanyagizaga umunyu aho babashaga kugera hose, ku buryo mu bice nko muri Mali babahaga zahabu, nabo bakabaha ibipfunyika by'umunyu. Zahabu yabarizwaga muri Mali yari indahiro. Ntibyasabaga kwicukurwa mu birombe by'ubujyakuzimu budasanzwe, kuko no mu mazi y'uruzi Niger ku bujyakuzimu buto cyane butarenga amavi y'umuntu mukuru, aho washoboraga kunama ugashora akaboko mu mazi, ubundi ukazamura rwa zahabu rungana intosho yibuye. Uko baba barayibonaga byoroshye kose, ariko ni ikintu kitashoboka kenshi ubu. Kugurana zahabu umunyu nta kindi kibazo kidasanzwe cyabayeho, byagorana cyane ko hari n'uwo byanyura akakanya mu bwonko ko bishoboka. Nibyo mu kinyejana cya 14 nyine ubwo muri Afrika. Muri ibyo bihe ingano ya zahabu yashoboraga kuboneka mu isi, 2/3 byayo yose yabarizwaga muri Afrika y'uburengerazuba. Ibyo byatumye abami n'abatwari muri Mali zahabu bahindura bari bamwe mu bakire bagatangaza basumbye ubutunzi abandi bantu bose mu isi. Imijyi yabo nayo yahise ihinduka igicumbi cy'ubumenyi n'ubuhanga byariho. Kaminuza ya Sankore muri Tombouctou iri mu mashuri ya kera cyane kurusha andi mu isi. Niyo ya mbere yashinzwe muri Afrika yose y'ibice byo munsi ya Sahara. Abanyamali 25,000 ubwo bari 1/4 cy'abari batuye mu mujyi wa Tombouctou bose bayizemo mu myaka y'1300. Ni ikimenyetso cy'ubumenyi n'ubuhanga bari bamaze kugeraho mu by'uburezi. Ni na kaminuza yabarizwagamo ibitabo n'inyandiko bisaga 300,000, ku buryo byashyiraga mu myanya ya mbere inzu y'ububiko bw'ibitabo ya kaminuza ya Sankore mu bihugu byose by'Abarabu naho Islam yari yiganje. Des savants de partout y venaient pour étudier les parchemins. C'est un peu l'internet de l'époque, puisque c'est là qu'était stockée l'information. Abamenyi n'abigisha bavuye imihanda yose y'isi berekezaga muri kaminuza ya Sankore, baje gusoma no kuvoma ubumenyi muri izi nyandiko. Kuyifashisha mu bushakashatsi byari nko gukoresha internet muri iyi minsi, kubera ko ariho habarizwaga amakuru menshi ya ngombwa mu by'ubumenyi n'ubushakashatsi. Muri ibyo bihe Afrika yari mu bihe by'agasongero k'ubuhangange bwayo mu bice byinshi. Mu majyepfo Zimbabwe yari agatangaza mu buhangange n'iterambere. Umujyi wari wihagazeho uzungurutswe n'inkuta z'imitamenwa zashinzwe mu biteye nk'amatafari aconze y'amabuye.
hacukurwaga zahabu nyinshi cyane, ari naho benshi batabuze kwita ko habarizwaga ibirombe bya zahabu yagarutsweho cyane nayo nk'iy'umwami w'abami Solomon wa Isiraheli. Naho mu misozi ya Ethiopia ubwami bwa gikristo bwari buhashinze bwarimo bugaragaza ko bukomoka ku mwamikazi wa Saba. Ku nkombe z'inyanja y'Abahindi mu burasirazuba bw'umugabane wa Afurika hakabarizwa Kilwa Kisiwani, ubu ni mu majyepfo ya Tanzania, hari izingiro ry'igice kinini cy'ubucuruzi bufatika ku mugabane wose. Naho Ibn Battuta wiyiteguraga kuva muri Mali asubira iwabo muri Maroc, aho yahise atangira no kwandika inyandiko ishaje kurusha izindi zivuga ku mujyi wa Tombouctou n'ubukungu bwihariye bwa Afurika yo muri ibyo bihe. Ni mu gihe Abatuareg nabo bari bamaze kumenya ko zahabu bavanaga mu bucuruzi bwo kuyigura n'umunyu, iyo yari indi mari yihariye yiyongera ku munyu wabo, bakaba baragombaga kuyipakira bakayambutsa Mediterania yerekezwa noneho mu Burayi. Iyi zahabu yavaga muri Afurika yerekezwa mu Burayi, ityo yagize uruhare rukomeye cyane mu gushinga igitekerezo n'inkubiri idasanzwe yahinduye ibitari bike mu Burayi. Inkubiri imwe iri mu zihambaye zabayeho kandi yanagennye imiterere y'imyumvire n'imyitwarire y'Uburayi bwose, inashinga imirongo migari n'ubigikurikizwa. Venice ni umujyi wubatse ku turwa tubarirwa mu 117, hahindutse ihuriro ry'ubucuruzi ryihariye mu Burayi. Habonekaga ibicuruzwa by'agaciro kihariye byavaga imihanda yose y'isi, ibitambaro byakorwaga mu budodo bw'amagweja byavaga mu Bushinwa n'ibirungo by'Abahindi, ariko by'umwihariko noneho muri ibi byashara byose Venice igakesha igice kinini cy'ubukungu n'iterambere ryayo zahabu y'Abanyafurika uhereye kuri Abatuareg boherezagayo. Nyamara mu mateka ya muntu mwese ibyago kenshi ntibinabura guhuzwa n'amahirwe y'iterambere ridasanzwe kuba bihonoka. Niko bigenda. Aha nabwo ni imyaka 70 yari ishize icyorezo cy'ubushita kishe kimwe cya kabiri cy'abari batuye muri Venice. Aho ni naho hahise haduka umusore Pietro Veniere wishyize hamwe n'umuryango w'Abapriuli bari bihangange cyane muri uyu mujyi. Ubufatanye bwabo bwavuyemo nabwo kimwe mu bintu bidasanzwe binashingiye iterambere uyu munsi isi itaci iruhande mu by'ubukungu. Ni imirimo ya banki, uko tuzi banki uyu munsi. Ni igikorwa cyahise gitangirira aha muri Venice, ahanini gishingiye kuri zahabu y'Abanyafurika yoherezwagayo. Ni mu kinyejana cya 13 ntawe yisahuye. N'Abanyafurika ubwabo by'umwihariko aba Batuareg bo mu butayu bayoherezagayo mu bucuruzi bwabo. Ibi byatumye umujyi wa Venice uhinduka nk'isoko rinini mpuzamahanga n'umurwa mukuru w'icungamutungo ryose ry'isi. Zahabu yavaga muri Afurika ikigezwa muri Venice yahitaga ihindurwamo dika, iryo naryo ryahise rigirwa ifaranga mpuzamahanga. Byari ibiceri bya zahabu atari impapuro zaje gushushanywaho zigahindurwa amafaranga nyuma. Abantu muri Venice bagendaga bazana amajika yabo bakaza kuyabitsa kwa Bwana Pietro Veniere. Abacuruzi batandukanye nabo bakaza kuganira nawe bakaguza amafaranga, abandi bakaza kuyabitsa batyo bitezwa imbere, babyita banka, aho amafaranga ahererekanirizwa. Aba banyamabanki nka Pietro Veniere muri Venice nibo baje gukungahara bidasanzwe mu gitekerezo cyatangiranye na zahabu y'Abanyafurika. Ubundi mari yabo nabo bishyira hamwe baza kuyishora mu gutera inkunga ibitekerezo by'impinduramatwara mu bitekerereze hafi ya yose n'ubumenyi mu Banyaburayi. Ibi bise Renaissance ni nacyo gitekerezo cy'impinduramatwara zishingiye ku bumenyi, imico n'ubuhanzi kimwe n'imyizerere gihambaye cyabayeho mu mateka yose y'ikiremwa muntu kugeza ubu. Muri rusange mwese nyuma y'ubushita nk'icyorezo hahise hakurikiraho ibihe bishya mu buryo bwose. Ubuhanga bw'imyubakire no gushinga ingoro, insengero n'amashuri bihambaye mu buhanga bushya kandi bwihariye byakwiye hose. Si nibyo gusa, ahubwo naho banki zagiye zitera imbere n'ibindi byose byazamukanaga nazo. Abaherwe bagiye bigurira ibishushanyo, ibibumbano n'ibindi bikorwa by'ubugeni byo muri icyo gihe bakabigira ibyabo, ariko biri no mu bihambaye amaboko y'abantu n'imitekerereze yabo byabashije kugeraho, ku buryo n'ubu kimwe muri ibyo bikorwa by'ubugeni byo muri ibyo bihe uyu munsi kivunjwa miliyoni nyinshi cyane z'amayero, kandi ari nk'igishushanyo wabona gisanzwe gutyo gusa. Uvuye mu Burayi mu mujyi wa Venice byihariye mu birometero 8,000, Ubushinwa nabwo bwari mu bihe bishya biturutse ahanini ku buvumbuzi buri bwo umuntu akwiye gutinya mu bwaba bwaragezweho hafi ya bwose kugeza n'ubu. Ubumara buturitse amasasu. Ubwo hari hashize imyaka ibarirwa mu kinyejana n'igice Abamongol barigaruriye Ubushinwa, ubushita bwari bwarahitanye benshi, byaraciye n'intege ubutegetsi bwabo. Mu 1356 mu mujyi wa Nankan, Abashinwa batatu batangiye kugambana ngo banigumure ku Bamongol babavire ku butaka. Umuyobozi mukuru wabo yari Zhu Yuansang watangije umutwe w'inyeshyamba z'abaturage, arabagumura biyita abarwanyi b'udutambaro dutukura mu ruhanga. Hari ubukene ndetse n'icyorezo cy'ubushita cyarashyize Abashinwa benshi mu nzara idasanzwe, bahise bamujya inyuma. Nawe abayobora afatanije n'umugore we Ma, uwa gatatu akaba Jia Wuyu, wari umuhanga cyane mu gucura intwaro.
intambara yo kwibohora ku bamongol bari bamaze imyaka isaga 150 barabakolonije yari itangijwe n'abarwanyi b'abanyacyaro abakene n'abaturage bo mu byaro by'abashinwa, ariko nanone imbere y'abamongol bari barabashije kwigarurira ibice bigari by'isi banafite ubuhanga budasanzwe bwo kurwanisha inkota n'imyambi ku migongo y'amafarashi yabo ku buryo badahusha. Aba nabo bibwiye ko ibyo ari uko bizahora, nyamara aba baturage b'abashinwa bari bamaze kwivumburira indi ntwaro mu buhanga. Jiao Yu yari amaze guteza imbere, yarahisemo kubona neza ko badashobora guhangara abamongol mu gihe bakwitwaza intwaro ziteye kimwe n'izabo, maze ahimba intwaro nshya ku buryo iyo miheto n'inkota zabo zihindurwa hafi ubusa ku mirongo ya mbere y'urugamba. Igisubizo yaje kukibona mu bumara buturitse amasasu. Ubu bumara bwatangiye gukoreshwa n'abashinwa mu myaka 300 yari yabanje. Bamwe babwifashishije bashakisha umuti udasanzwe gutuma badasaza cyangwa ngo bapfe. Ubu bumara kandi abashinwa bari bamaze igihe kinini babukoresha mu guturitsa ibishashi by'urumuri bitaka ikirere cy'ijoro mu birori n'imihango byihariye, ariko noneho bari bagiye kuvumbura ubundi bubasha budasanzwe ubwo bumara bwari bwifitemo. Le jour où les fusils apparaissent sur le champ de bataille, tout change. Toute personne armée d'un fusil peut causer la mort. Jiao Yu ashingiye ku iturika ridasanzwe yabonanaga ubu bumara, yahise ahimba n'imbunda yihariye ayita inkuba ya muntu mwese. Uko urutambi rutwikwa rugasandara ni nako iyo mbunda ye yakoraga. Ubumara bugaturitswa bugasandaza utubuye duconze neza twasohokanaga umuvuduko udasanzwe muri ya nkuba ya muntu nk'uko bigenda ku isasu ry'imbunda z'ubu. Uyu mushinwa yaratangije urugendo rw'ubuvumbuzi bwihariye bw'impinduramatwara zatumye intambara itongera kuba mu buryo bufite aho buhuriye na hato n'ubwabanje kugeza ubwo. Ni ugufasha inkota n'imiheto hasi hakegurwa imbunda n'intwaro z'ubushobozi butandukanye cyane. Zhu wari uyoboye aba barwanyi b'abashinwa ngo bigobotora abamongol yahise abibona neza ko izi mpinduka n'ubuvumbuzi mu ntwaro izi mbunda ngo zari zigiye kugena insinzi ku rugamba mu gihe cy'imyaka myinshi. Ni intwaro y'agatangaza aba baturage b'abanyacyaro mu Bushinwa bari bacuze bwa mbere mu isi. Abamongol bari bafite igisirikare gihambaye cyariho mu isi gisumbye abandi bose ubuhanga bwo kurwana, nyamara aba baturage b'abashinwa bari biyemeje guhangana nabo. Ari abaturage basanzwe ntabwo bari abasirikare, ariko biturutse ku bumenyi n'ubuhanga bagize bwo gucura intwaro nshya no bitarasimbuzwa induretse gutezwa imbere no kunozwa gusa, bari bagiye gutsinda abamongol babakolonije imyaka isaga 150 barabashushubikana babata hanze y'Ubushinwa bwabo. Mu ntsinzi isi yose itabuze gutangazwa nayo, kuko byari bigoranye cyane gupima no guhamya hakoreshejwe imbunda za mbere abashinwa bari bamaze kwikorera. Abongeye kuvumbura ubundi buryo noneho bwo gucura imbunda zirasira icyarimwe ibisasu byinshi, abakazitunga mu cyerekezo bizera ko rumwe muri ayo masasu ruza guhamya mu cyico babaga bapimye. Imbunda imwe nk'iyo ntacyo yari gukora kubera ko guhamya kwayo byari bigoye, ariko mu gihe zirasira rimwe kandi buri wese afitiye muri aba barwanyi b'abashinwa, nta kabuza byagombaga guhindura imigendekere yose y'intambara. Ni nuko babashije gutsinda igisirikare cy'abamongol cyari gihambaye kurusha ahandi hose mu isi. Aba bashinwa bari bavumbuye akamaro k'ubu bumara bwifashishwa mu guturitsa amasasu. Ibyo byagendeweho kugeza n'uyu munsi nta kirahinduka, mu gihe inkota n'imiheto kimwe n'amafarashi byo byashyizwe ku ruhande mu ntambara. Ni urugamba rw'imyaka 12 byasabye abashinwa ngo birukane abamongol ku butaka bwabo. Nta n'ibyo bari kwiyumya bagerageza iyo batandukana intwaro nshya batyo. Zhu akimara kwirukana abamongol no kubohora Ubushinwa, umurwa mukuru yahise wimura ushyira muri Nankin, nawe atangiza umuryango mushya w'ubwami bw'Ubushinwa wamaranye ubutegetsi imyaka 300, ubwami yise ubw'aba Ming. Bisobanura urumuri, yigereranya n'abamongol yasanishaga n'ibihe by'umwijima Ubushinwa bwaciyemo ubwo babwigaruriraga. Umugore we Ma bafatanije urugamba nawe ahinduka umwamikazi w'Ubushinwa. Ibihe byahise bihinduka bishya bityo no ku Bashinwa. Ni inshuro nyinshi byabayeho ku buryo byahindutse nk'ihame. Ubuvumbuzi no guhanga ibishya byakijije ikiremwa muntu urupfu n'ibyago byari byabazwe ku kigero cy'ingano idasanzwe. Nyuma y'imbunda hari ikindi gikoresho cy'akataraboneka mu mateka y'isi kugeza n'ubu, nacyo cyari kimaze guhembwa n'abashinwa ariko kigatezwa imbere kandi kikanogerezwa i Burayi. Igikoresho nacyo cyagize umwanya wihariye mu mateka yose ku kigero kimwe n'izo mbunda. Mu 1450 mu mujyi wa Mayence mu Budage niho Johannes Genfleisch yabaga. Yamenyekanye mu bindi bihe byose nka Gutenberg, uyu yitirirwa kuba yarahimbye icapiro. Icapiro ni ikoranabuhanga riri mu buvumbuzi bukomeye ikiremwa muntu cyungutse.
mu kinyejana cya 15 ibitabo n'izindi nyandiko zitandukanye z'ubumenyi byari umwihariko w'abihaye Imana na bamwe mu batware n'abakire bonyine. Mu macapiro ya mbere kenshi byasabaga no kubanza kwandikisha intoki, harimo akazi kenshi ku buryo Gutenberg byamutwaraga imyaka 3 yose kugira ngo akore kopi imwe ya Bibiliya. Nyamara mu myaka 700 imbere ya Gutenberg, Abashinwa bari barakoze icyafatwa nk'imashini zisohora inyandiko zikoze mu biti by'ikaraga bishushanya byabaga byaranditsweho mu bimenyetso n'inyuguti. Gutenberg yabikoze mu buryo bwihariye kandi agasohora ibitabo bitandukanye mu icapiro rye byihuse, kuko yashushanije inyuguti mu byuma kandi akabihinduranya mu gukora amagambo n'interuro nyinshi icyarimwe, ku buryo icapiro risohora igitabo cyose icyarimwe, bikanakorwa n'ubundi nk'uko ryahita risohorera icyarimwe ibindi bitabo igihumbi. Byabaye itangiriro ryo gukwirakwiza amakuru n'inyandiko nyinshi z'ubumenyi mu buryo bwihuse. Gutenberg yaje kwakira ubufasha n'inguzanyo z'amaflorin 800 ahwanye uyu munsi na miliyoni 1 y'amayero, maze ateza imbere ubuhanga bw'amacapiro ku buryo yahise agera ku ntera yo gukora kopi zisaga 180 za Bibiliya. Uhereye ubwo hamaze gusohoka mu macapiro Bibiliya zisaga miliyari 6 mu isi. Ibitabo byatangiye kuboneka bireka kuba umwihariko wa bamwe, ubumenyi bukwirakwira ku mubare munini w'abatuye isi, hafi kimwe n'uko uyu munsi abantu bajya kuri interineti, byose bigizwemo uruhare n'ubu buvumbuzi bwa Gutenberg wateje imbere icapiro. Igitabo kimwe cyari cyihariye, ari nacyo cya kabiri cyasomwe n'abanyaburayi benshi kurusha ibindi byose byabayeho, cyitwa The Book of Marvels of the World, le livre des merveilles du monde, cya Marco Polo. Ni nacyo cyaje gutera umwe mu basore b'inzozi zidasanzwe kurota iby'abandi batakoze no kwiha inyanja kugeza ahuje ibice by'isi bitari bifite aho bihuriye namba, n'abari babituye batazi bibera ahandi cyangwa byonyine ngo banamenye niba habaho koko. Mu 1476 mu nkengero z'amazi y'inyanja zegereye Portugal, Umutaliyano wazungurukaga ibice bitandukanye mu buvumbuzi Christophe Colomb yari yakoze impanuka, maze barushimusi bo mu nyanja baramureka ngo hapfire. Uhereye ubwo ngo yumvaga ko Imana yamukijije nta hapfire, kuko yari mufiteho umugambi ukomeye n'ubutumwa agomba gusohoza byanze bikunze. Christophe Colomb ngo yahise yumva ko ari uzasubiramo n'ibyo Marco Polo nawe yakoze azunguruka ibice bitandukanye by'isi abandi batari barigeze bageramo na rimwe. Marco Polo nawe n'undi Mutaliyano wari umugenzi utarambirwa wagambiriye guhaza amatsiko y'amaso ye, akazunguruka mu bice bitandukanye bya Aziya rizwi n'undi munyaburayi wari we wese, akanandika bwa mbere agaruka ku byo yabonye mu bwami bw'Abamongol n'Abashinwa, ibice bya Irani n'Ubuhindi, Ubuyapani n'indi mijyi n'ibihugu bitandukanye muri Aziya. Uwo Marco Polo niwe Christophe Colomb yifuzaga kuba nka we. Afatanije n'umuvandimwe we Barthélemy Colomb, batangiye gutekereza uburyo bagera mu bice by'uburasirazuba bw'isi kandi batanyuze ku butaka nka Marco Polo, ahubwo bakanyura mu nyanja baturutse mu burengerazuba bw'Uburayi. Kugeza ubwo mu Burayi nta n'umwe wari uzi ko habaho umugabane wa Amerika. Yamaze imyaka isaga 10 yarabuze uwatera inkunga uwo mushinga we ngo akore izo ngendo, kuko bose bamufataga nk'uwari ufite ibibazo byo mu mutwe, ntawe washoboraga kwiyumvisha ibyo yavugaga. Hagati aho nyuma y'imyaka igera muri 40 imbunda z'Abashinwa zarimo zikwirakwira no mu Burayi. Mu 1486 mu majyepfo ya Espagne hari abandi baje bitwaje imbunda nabo baharanira ubwigenge bwabo nk'uko abarwanyi biyisa budutambaro dutukura bari bamaze kubikora mu myaka 130 yari ishize mu Bushinwa. Uhereye aho impinduka zakurikiyeho zari zigiye gushyira amahirwe mu biganza bya Christophe Colomb, ashyira mu bikorwa umushinga we. 1486 aho mu majyepfo ya Espagne ingabo z'Abakristo zarwanaga n'iz'Abayisilamu b'Abamor baturutse mu majyaruguru ya Afurika bakigarurira Espagne bari bamaranye imyaka isaga 700. Aba barwanyi b'Abakristo bagiye basunika buhoro buhoro aba barwanyi b'Abamor mu majyepfo kugeza Gonzalo de Cordoba ageze ku ntsinzi nyuma yo kubirukana bagasubira mu majyaruguru ya Afurika. Ku itariki ya 2 z'ukwa mbere mu 1492 Ferdinand wa gatanu n'umugore we Isabelle de Castille binjiye muri Grenade, ari naho habereye urugamba rwa nyuma. Abanya-Espagne bari bamaze kwisubiza igihugu cyabo. Christophe Colomb nawe ahita yumva neza ko hari andi mahirwe yarabonetse. Abanya-Espagne bahise batangiza ibikorwa bitandukanye byo kwerekeza mu bindi bice by'isi no kuyijagajaga impande zose, ndetse Espagne nayo yari igiye guhinduka igihugu cy'ubuhangange busumba bw'ibindi bihugu byose mu Burayi. Ferdinand na Isabelle bahise bemera no gutera inkunga umushinga w'ingendo za Christophe Colomb wari ugiye noneho kuba umunyaburayi wa mbere wari uvumbuye ko hariho ubundi butaka butari buzwi, umugabane wa Amerika. Bitegura noneho kuwukoloniza no gukungahazwa n'ubwo butaka bushya bw'isi nshya. Hari hashize imyaka itari mike guhura kw'ibice by'uburasirazuba n'iby'uburengerazuba bw'isi bivuyemo impanuka nyinshi zitabuzemo intambara, impfu n'ibyorezo bitabarika.
nyamara nk'uko byakomeje kugenda mu mateka, abantu ntibasibye kwihimbira ahazaza hashya bifashishije ibintu bitandukanye birimo ububasha bwa zahabu yahererekanijwe, ubumara buturitse amasasu, amacapiro no gukwirakwiza inyandiko n'ubumenyi, maze amateka y'isi nayo akomeza kwandikwa n'amaboko, umurava n'ubwenge bw'abadasiba kugira ibyo bavumbura bishya, abanyamatsiko badashobora kuruhuka na rimwe adashize, baniteguye gukandagiza ibirenge byabo aho umuntu n'umwe atigeze agera mbere yabo, kimwe n'ababona amahirwe yo kugira ibindi bageraho aho abandi bose batabona. Ni ibihe bishya ikiremwa muntu bari batangije mu isi, ibihe byo gukwirakwira isi yose banavumbura ibindi bice byayo batari bazi ko bibaho. Ni ikindi gice cyihariye cy'amateka y'abantu mu isi.